Rero izuba ryaracanye, imigezi irakama, nuko inyamaswa zose ziraterana, zijya inama yo gushaka uburyo zifukura iriba rirerire, zigira ngo none zagera ku mazi. Inyamaswa zose zirabyemera, uretse Bakame yavuze ngo nta mbaraga yifitiye. Nuko umwami w'ishyamba hamwe n'ibyebyera bye byemeza ko iryo riba niritunganywa zizajya zijya ibihe byo kuririnda, kugira ngo zitahure uburyarya bwa Bakame. Nuko iriba rirafukurwa, rigira amazi meza kandi afutse. Bukeye Bakame igira inyota, maze igushakira igicuma cyuzuye ubuki, ijya gushaka amazi yo kunywa kuri rya riba. Ubwo yari izi uko izakubigenza. Muri izo nyamaswa rero, impyisi ikaba ariyo yagombaga kurinda rya riba. Bukeye irakuzira, isanga impyisi yahageze kare, yiyicira isazi ku maso, kuko yari imaze kurambirwa no gusonza, umunsi wari uciye ikibu. Nuko irabuka Bakame, irayibwira iti, cyose Bakame, aho ntufashwe? Ugejejwe n'iki aha ngaha? Ntiwavuze ko wamugaye? Bakame irayisubiza iti, aho ntugira ngo nkeneye amazi yawe? Humura nifitiye ayanjye arusha ayanyu kuryoha. Impyisi yumva igize amatsiko, maze ibwira Bakame iti, mpase nsomeho numve. Bakame iyihereza cya gicuma, irayibwira iti, akira maze wiyumvire ukuntu amazi yanjye atagira aho ahuriye n'ayanyu. Impyisi irakira, isomyeho iravuga iti, araryoshye cyane koko. Nuko iragotomera ikurikiranye uburyohe, igicuma iragikonoza, maze umusinzi atembagara aho ngaho. Bakame ibibonye ityo, yegura igicuma cyayo, iravoma, imaze kuvoma iraniyuhagira, irangije iranayatoba cyane, kugira ngo yerekane ko itwaye za nyamaswa agahigo, nuko irigendera. Impyisi aho ikangukiye isanga Bakame yandurutse, amazi yayihinduye ibiziba. Nuko Bihehe ijya kubitekerereza izindi nyamaswa, maze zirayitonganya cyane zigira ziti, nta kamaro kawe. Impyisi nayo iti, ngaho namwe nimwigireyo, muzaba mureba ukuntu ako kagabo ari akanyabwenge kandi gafite amazi meza, karayaguha ngo unyweho ugasinzirira ko. Ariko izasimbuye ya mpyisi ntizashoboye kuyirusha ubutwari. Imwe gusa muri zo niyo yashoboye gutahura uburyarya bwa Bakame, nyamara zose zarayisuzuguraga, zikayinegura ingendo n'uko iteye.